bamwe mu baturage batuye mu midugudu ya Gatare ndetse na Kagarama mu kagari ka Kabura baravuga ko bahangayikishijwe n'insoresore zigize ibyihebe aho ngo bafata abagore n'abakobwa ku ngufu ndetse ngo bakajya no mu mabotike no mu maresitora bakabaka amafunguro ntibishyurire ahubwo bakarwana. Umwe muri bo witwa Gatuyizire Filimoni wari mu kigero cy'imyaka 20 y'ubukuru ngo kuwa gatanu ku itariki enye z'ukwezi kwa cumi umwaka w'2024 nibwo yiriwe akubita abaturage mu isantere ya Gatare kugeza ubwo ngo we na bagenzi be basubiranyemo uyu Tuyizire Filimoni agahita hasiga ubuzima. Ariko aba baturage barakomeza bavuga ko izi nsoresore urugomo zikora ziruterwa n'inzoga yitwa Kanyanga itekwa muri agace nazo ngo kuko mu mwaka w'2023 komanda wa polisi mu murenge wa Kabarondo ubwo yahuruzwaga n'abaturage kuri iki kibazo cya Kanyanga ngo uyu Tuyizere Filimoni yafashe uyu komanda aramurwanya kugeza ubwo amuciriye imyenda y'akazi. Nyine icyo gihe umugabo wanjye ari mutekano none abavunguru batetse Kanyanga nyine ku manda araba etamugara komanda nyine wa Kabarondo arangira ngo ati se ko tumerewe nabi kamukamo tugango duciwe bya bwenge mwadutabaye ahubwo ati rero abantu mubareba ntajyano barenga nyine ntajyano bajye ndaje iminota itarenze 10 ndambagezeho koko yaraje amase kuhagera barabahungu benshi bamwe bazana imihoro abandi bazana ibibando noneho umugabo wanjye arangije avuze induru abura umuturage watabara bose birukanze abonye komanda bagiye kumwica kuko yamwambikaga ipingu yajya gushyira mu kundi kuboko umuga akatamo akwepa gutya amurusha ingufu noneho abonye inkoni zimurembeje asa nkurekwa rya pingu none birangije umugabo wanjye bagiye kumukubita umuhoro mita mfata amabuye ndabati mutica umugabo wanjye mvuze ndurumbura umuntu ntabara noneho komando arangije arambwa ati ngaho jyana amapingu nkajya ngo nyice genda umuhungu aragenda ageze hepfo komando arazamuka ne yamabido bageje ruguru habasha ikindi gitero gifite imihoro bafata yamabido barayatemagura nyine atwara amabido arimo ubusa ageze ruguru ku kagari ahubwo ati njye ntabwo nagera kuri polisi nta pingu mfite undi yaryirukankanye arangije ahita aha umuhungu witwa Yakaremye 5,000 nyine w'inshuti y'icyo gisare nyine uwo ngo bishe arangije aramubwira ati rero genda wenda mubasha kumvikana ndwanaho ugende ayakume ko ntabwo nagera kuri polisi nta mapingu nzanye bamerera nabi agenda nyine amapingu arayamuha asanga komanda yazamutse bacisha munsi y'ibiro by'akagari arangije gitifa wa garaje ahita akingura amapingu bayakuramo bohereza Kabarondo kuva icyo gingo kugeza ubu umutekano muri kano gace ni mukiye ku buryo ngo ku mugoroba isaha y'isamoya abaturage bahita bajya mu nzu ugenda agasaba umuherekeza aho abaturage basaba ikigo cya gisirikare yakuvuga ngo basumbirijwe n'izi nsoresore ibi zitera gukora ibi ngo n'inzoga yitwa Kanyanga ndetse n'amatabi y'ibiyobyabwenge by'ubwoko bwose banywa abamubona kuri aya mashusho yacu bakaba barabakomerekejwe n'izi nsoresore aho ngo zimaze igihe kinini zikora ibikorwa by'urugomo aho zitema abantu ndetse zigatema n'inzugi aho zimaze gufata amafunguro bakazishyuza zigatema inzugi nk'uko mubibona ku mashusho yacu. Ese ugereranyije nk'abangahe keretse abatabaciye mu maso ntukango ngura umukecuru bamusambanya ku ngufu nta nteguza nta kindi kugira agira amahoro nuko barongora bakigendera kwambura amafaranga no gufata abagore ku ngufu n'abakobwa. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba Superintendent Mbuduni ubwo twamugezaga iki kibazo cy'abaturage maze tukanamubaza icyo bagiye kubafasha mu rwego rwa polisi hari icyo yisabiye urubyiruko ndetse n'abaturage muri rusange. Twabwira abaturage nuko nta muntu n'umwe ugomba kunyuranya n'amategeko ngo akore yubujwe n'amategeko cyane cyane abantu bakora ibyaha by'urugomo kubita no gukomeretsa ndetse ikindi nuko igihe biramutse bibayeho bakwiye kuba bahamagara inzego z'umutekano bagakurikirana uwateje ibyo byaha kurenza uko bamukubita cyangwa se ikindi mu gutanga amakuru bakagerageza gutanga amakuru yihuse bafatanya n'inzego z'umutekano mu gukumira no kurwanya ibyaha. Aba baturage baravuga ko Kanyanga icuruzwa muri aka gace ndetse ikanatekwa aho basaba ikigo cya gisirikare kubegerezwa ndetse bakanagaya bamwe mu baturage bazicuruza baravuga ko umwe muri izi nsoresore yapfuye ariko ngo abasigaye batazabakira ariko kandi ngo batanze raporo barananiwe kuri uru rugomo rukorerwa muri kano kagari ka Kabura. Kubwo umutekano w'abaturage ubwo twatunganyaga iyi nkuru ubirinze ko tugaragaza amashusho yabo. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda.
n'abaturage baturiye ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize mu Rwanda RSSB gikorera mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima bavuga ko babangamiwe n'umuntu ukabije uhaturuka nk'uko bo twaganiriye babidutangarije. Ikibazo dufite ikibazo cy'ibyobo bya RSSB. Inyubako yitwa Twin Tower ariko benshi bayizi kuri RSSB PH. Dufite ikibazo cy'ukuntu cyane cyane iyo hashushe kumwe nk'izuba riba ryinshi bafite ibyobo biranuka cyane cyane ku buryo nk'umuntu agera nko mu mazu yacu twe twegere hano hafi ukagira ngo ni muri toilette ugasanga n'inzu yanutse ku buryo no kwakira umushitsi babigoranye kubera ibi byobo gusa. Ngo ku makuru ufite ngo birukanye umukozi yarabishinzwe wahemberwa ukwezi. None ubu ngubu bakoresha abakora bagenda bigafata igihe kinini batarabikorera maintenance kandi ikindi ibyo byabo biri hasi ubundi bigomba kugira ubuhumekero buri hejuru y'amazu y'abaturage bya ni iby'imyanda nyine ava mu matoilette yabo. Umuntu kwanga nyine urakabije pe urakabije sinzi ikintu mwadukorera kuko natwe ubwacu uratubangamira. Iyo umuntu ari gukora imigati yakora nyine yumva umuntu kumwishi cyane nkadukorera ubuvugizi kugira ngo ibintu bigabanyuke pe ta kuva saa tanu kugeza nka saa munani abikabije cyane pe ifose y'imyanda. Uyu muntu rwose uratubangamiye ntago ari sawa ahanuka cyane biza mu masaha yasangaje. Igihe cyose iyo haje nk'igihe cy'imbeho bibabangamiye cyane kuko umuntu nibwo umuntu kuzamuka cyane nk'imvura iyo yaguye. Bakomeza basaba ko bakagombye kubagira igikorwa n'inzego zigiye zitandukanye kugira ngo uyu muntu ushobore kuba wacika. Twasaba ni uko wenda bagerageza bakajya babitunganya kugira ngo uyu muntu akore kugumya kuba waza kuratubangamira cyane. Icyo dusaba ni uko bakora ibishoboka byose bakabikurikirana niba ari kubisubiramo bakabyubaka mu buryo bugezweho kuko bifite uburyo byubakwa bakabizamura hejuru cyange bakagerageza kubikorera maintenance. Hari imiti yabigenewe basukamo iri liquide ituma uwo munuko ugabanuka byibuze mu gihe badashoboye kuba babyubaka bakabizamura bakazadufasha bagakora maintenance bagashiramo iyo miti. Ntabwo mura murifata mu nk'abaturage batuye ahangaha mushobora kuba mwagira ikibazo mwakigeza ku buyobozi bwa RSSB. Icyo kibazo cyarananiranye icyarananiranye twigeze kubivugaho. Mwabibwiraga nde byo babasubije iki? Ni umuntu ukoramo twaganiriyeho avuga ngo azabaganiriza ariko byarangiye ari muri azabaganiriza birangira uko. Mufite impungenge ko bishobora kubatera uburwayi se? Nicyo kibazo dufite kuko iyo biri kunuka cyane wirigomva n'inda yatumbye wumva inda yatumbye urumva uko biri kose ibintu bibaye mu gihe kinini byageraho bikakugiraho ingaruka. Ndetse nk'amwe mudukoreye ubuvugizi yuko umuntu kubangamira abaturanyi ba RSSB mbese ni mwinshi cyane pe abaturanyi ba RSSB nyine turabangamiwe cyane. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'iki kigo ndetse n'ubw'umujyi wa Kigali kucyo baba bagiye gukora kugira ngo uyu muntu ukaba abaturage bataka ushobore kuba wacika ntibyadushobokera. Iyi nkuru tukaba tuzayigaruka ko mu makuru yacu ataha. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima. Ubwo bukoko bwaratuzengereje inkuni mikondo y'inyana ubu ngiye gute ubu nongiye gutera inshuro ya kabiri bya mbere narabiteye biherayo kubera ya mikondo y'inyana. Abo ni bamwe mu bahinzi bo mu karere ka Gatsibo bagaragaza ko bibasiwe n'udusimba duto tugaragara mu butaka ubundi tukangiza imyaka aho bavuga ko utudusimba tuzwi nka mukondo w'inyana. Batera ibigori na kigori kimera, batera ibishyimbo na gishyimbo kimera, imyumbati urabona na mwumbati inaha uhari duhita tubirya n'ubu bari gutera bwa kabiri. Ndumva rero mwadukora ubuvugizi inaha ubwo busimba butumereye nabi. Ngo n'ibigori nuko? Yego. Utwo dusimba twitwa gute? Batwita imikondo y'inyana. Imikondo y'inyana niko batwita. Ubwo bukoko bwaratuzengereje inkuni imikondo y'inyana. Ubu ngiye gute ubu nongiye gutera inshuro ya kabiri bya mbere narabiteye biherayo kubera ya mikondo y'inyana unongiye subizamo. Ubwo nanone ubwo nzongera nsubizemo ariko kandi tugura dukoresha ibintu byo kugura duhinga dukoresha n'ifumbire mvaruganda. Ubwo rero ubwo bukoko buratuzengereje nagenda nkataburura nkasanga ikigori cyariwe nta kintu kikirimo. Ubu byaranyobeye kugira ngo nzasubizemo ibindi bigori ubwo narabiretse. Icyifuzo bagaragaza nuko bafashwa bakaba babona imiti ihangana n'utu dukoko. Icyifuzo nge nasaba ni ukugira ngo mudukore ubuvugizi tubone imiti
y'ubwo bukoko natwe duhinge nk'abandi twese nuba mwadukora ubuvugizi imiti ibonetse tukareba ko twahinga tukeze rwose inzara iratuzengereje mutuvugire nyabune aho bishoboka mugira ukuntu mwatugenza mudushakira iyo miti kandi murebe n'ukuntu rwose mwatubungabunga kuko abana bacu rwose bafite ikibazo cy'inzara bitewe no guhinga ntitweze ubwo rero icyifuzo nagira ubwo twabasaba kugira ngo wenda abo bayobozi bazamanuke tubereke ibibazo dufite wenda tubereke n'ubwo bukoko barebe ikibazo barebe ikintu batuvugira hejuru barebe ikintu badufasha ku buryo wenda badushakira imiti tugatera tukeza nk'abandi ubu ngubu nta mwumbati tukigira ikigori wapi yewe n'imibyare nayo kubera ubwo bukoko ntago isigaye imeze neza kubera ubwo bukoko bujya mu mizi yabyo bukayirya ubuyobozi bw'aka karere ka Gatsibo nabo bemeza ko iki kibazo gihari uyu ni umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu Sekanyange Jari Wonari ukundi w'inyana ni indwara ubona ko ntago iri hose mu karere igiri mu bice bike mu karere kacu aho usanga iyo wahiteye ibigori mugihe bitangiye kumera iyo mukore w'inyana ibikegeta hari ubushakashatsi buri mu bikorwa ku bufatanye na Lab kugira ngo barebe niba haboneka umuti wakwica ya mukondo w'inyana ntugire ingaruka ku bihingwa kuko ugomba kureba umuti ushyiramo niba utangiza ya mbuto bateye rero nibyo ubushakashatsi buri mu bukorwa na hagati ya Lab nk'ibifite mu nshingano zayo kugira ngo irebe niki cyahangana n'iriya mukondo w'inyana kugira ngo tukomeze kwangiriza abaturage ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi Lab barasobanura icyo bari gufasha aba bahinzi nyuma y'uko bagaragaje ko bugarijwe n'utudukoko uyu ni Dr. Uwamahoro Florence umuyobozi wungirije ushinzwe ubuhinzi nibyo koko utudukoko twitwa mukondo w'inyana turatuzi ko duhari turimo gukora ubushakashatsi nibyo kugira ngo turebe mu miti isanzwe ihari imiti dushobora gusiga imbuto mbere yo kuzitera noneho twazitega iyo miti tukareba ko twadusimba tutazazirya ubu rero ibyo biracyari mu bushakashatsi ntabwo turagera kuri resulta twashobora kugeza ku bahinzi ariko bigeze ku kigero gishimishije turi kubigerageza ku gihingwa cy'ibishyimbo igihingwa cy'ibigori ndetse n'igihingwa cy'ibirayi twumva igihe ubwo bushakashatsi buzaba bwasohotse buzagira nabyo buzagira contribution muri mu butumwa buhabwa abahinzi cyane cyane mu bijyanye no kurwanya utudukoko twa mukondo w'inyana ni ugushishikariza abahinzi gukoresha ifumbire y'imborera iboze neza niyo nama ya mbere twabagira gukoresha ifumbire y'imborera iboze neza ikindi gukoresha ifumbire ku kigero cyagenwe kugira ngo tugabanye twa dukoko tujya mu butaka tugiye gushakamo ikindi kintu turya iki kibazo cy'utu dukoko twugarije abahinzi nubwo kitagaragara mu mirenge yose y'aka karere ariko mu mirenge imwe n'imwe cyamaze kugeramo abahaturiye bagaragaza ko gikomeje kubasubiza inyuma mu iterambere Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo.